Icyo rero ndashaka kuvuga kindi ni ikijyanye n'uburyo uru rubanza rudakwiye kubera mu muhezo kubera ko ahubwo mboneza bupfura niba ari byo bashaka kugenderaho uburere mboneza bupfura buratangwa n'uko uru rubanza rubera mu ruhame kuko hara usibye nanjye ubwanjye washyizweho kuko nanjye ubwo burere mboneza bupfura burandeba yakubana njya mubabwire yuko ubushinjacyaha ibyo bwandeze byose buri muturage wese uri hano arabizi babishyize ku karubanda baranarenga noneho nibyo bagomba kuzanira urukiko ari byo bimenyetso babishyize ku karubanda nta kimenyetso na kimwe kiri muri no indictment umuntu wicaye hano atazi twatangira kuburana akaza kudusanga aho turatugeze turamutse tugeze aho tugira inzitizi bitewe n'ibyo yari yateguye twamenyesha urukiko Twaburana, Monsieur le Président. Ishingiye ku ngingo y'ijana mirongo itatu na rimwe itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinjacyaha turasaba iki kuko iburanisha ryabera mu muhezo bitewe n'uko ubushinjacyaha busanga mu gihe iburanisha ryabera mu ruhame ryabangamira umutekano cyangwa imico y'imbonezabupfura by'abatangabuhamya bari muri rubanza ndetse n'abahohotewe murakoze nyakubahwa perezida Murakoze cyane perezida w'urukiko icya mbere navuga ni uko mbona ko umuhezo atari ngombwa muri uru rubanza kubera ko nk'uko twari twagerageje kubisobanura umuhezo nk'uko yabivuze hari impamvu zituma umuhezo ubaho banazitanze mu buryo bugaragara ariko icyo twashaka kubabwira ni uko kugeza isaha ubwabo mu bushinjacyaha bafashe intambwe buri muntu wese batekereza ko yagira ikibazo cyangwa se ubuzima bwe bwite bukorwaho n'uru rubanza
nyakuba perezida w'urukiko wamuhaye code. Nanubwo wamuhaye code gusa n'umwaka batekereza ko dushobora kuba twarahuriyemo na ubwo bawuhaye code. Tukibaza impamvu batekereza nanone umuhezo kubera ko impungenge bagaragaza guhera muri gahunda y'ifunga rifungurwa cyangwa se mu rubanza rw'ifunga rifungurwa kuri ubu ngubu yarakemutse. Code zaratanzwe kandi nk'ababuranyi twiteguye kuzikurikiza. Icya kabiri, nyakubaha perezida w'urukiko, ubundi ubushinjacyaha ntekereza ko atari bwo bwagakwiye gusaba umuhezo. Ubundi umuhezo wagakwiye kuwusabwa nanjye. Kubera ko mu bantu bose bari muri uru rubanza bikora ku buzima bwabo bwite, ni njye njyenyine udafite code. Ariko njyewe niteguye kuburana mu ruhame, cyane cyane ko n'ubundi ntabwo niteze nta gikwiye guhishwa Abanyarwanda cyangwa se nta gikwiye guhishwa uruhame ruri hano, kubera ko abarebwa n'iki cyaha bafite code, ni njye utayifite, cyane cyane ko njyewe nshingiye ku mpamvu zatanzwe. Njyewe ubwanjye nemera gufesinga izo challenge, kandi noneho nkanavuga yuko ntabwo nari umwenjeniyeri, ntabwo nari umufinansiye ngo nkire ko ibyaha bijyanye nabyo. Ubuzima bwanjye bwahuraga n'abakobwa umunsi ku munsi, bivuga ngo rero n'uwashaka kundahira ahitaka nta handi yageze ibyo ku bakobwa. Ibyo rero niteguye kubifesinga. Icya gatatu navuga, mu manza mu bice bigize urubanza habamo igice cyitwa ubushinjacyaha cyangwa surega, hakazuregwa hakazwa n'umucamanza. Nyakubahwa, najya mubabwire yuko ubushinjacyaha ibyo bwandeze byose buri muturage wese uri hano arabizi, babishyize ku karubanda baranarenga, noneho nibyo bagomba kuzanira urukiko ari byo bimenyetso, babishyize ku karubanda. Nta kimenyetso na kimwe kiri muri no indictment umuntu wicaye hano atazi, bivuga ngo ibyabo byose byagiye ku karubanda. Icya kabiri, umucamanza bitewe na principe yabo ya transparency nuko basanzwe bakora, principe yabo twese twemera, iyo bagiye gusoma urubanza barusomera mu ruhame. Byumvikane ko nabo ibyo bafashe ibyemezo babishyira mu ruhame. Ni iki kiri gutuma ubushinjacyaha butifuza ko uregwa w'ibisobanuraho urubanza ubucamanza bitumvika, cyangwa se kuki babishyira bavuga ko bigomba kuba mu muhezo? Ni iki mfite ubushinjacyaha butifuza ko Abanyarwanda bamenya cyangwa se abakurikiye urubanza bamenya cyatuma urubanza rujya mu muhezo, mu gihe bo ibyo bashingiyeho byose biri hanze? Icyo ni icya gatatu. Icya kane, gushyira urubanza mu muhezo, nyakubaha, si uko ari uko wenda ndi umuntu utandukanye cyangwa se utangaje cyangwa ufite ubundi budahangarwa, ahubwo bitewe n'umurimo nakoraga wari uzwi n'abantu benshi. Ndagira ngo mbabwire ko statistike za Miss Rwanda zagaragazaga ko yakurikirwaga byibuze na 46,000,000 z'abantu. Kumva rero ibyagendeweho bishingiye kuri iryo rushanwa bigashingirwa kuri ibyo ngibyo, gushyira urubanza mu muhezo no gukereya ibihuha bitanga impagarara nk'uko itegeko ribivuga, aho uzasanga benshi batanga ibihuha rimwe na rimwe binakora ku butabera. Ngira ngo mwagiye mwumva benshi batangira kuvuga ngo buriya agiye gukubitirwa mu gafuka, buriya hari abantu atagomba kuvuga, ibintu byinshi bitandukanye. Urakoze cyane nyakubahwa. Urakoze cyane. So ikijyanye navugaga ku kijyanye nuko kuko itegeko rishyiraho ni mbonezabupfura ndetse n'impagarara, niyo mpamvu nari nguzanye ikintu kijyanye n'ibihuha muri rubanda. Icyo rero ndashaka kuvuga kindi ni ikijyanye n'uburyo uru rubanza rudakwiye kubera mu muhezo, kubera ko ahubwo mbonezabupfura, niba ari byo bashaka kugenderaho, uburere mbonezabupfura buratangwa n'uko uru rubanza rubera mu ruhame. Kuko hari usibye nanjye ubwanjye washyizweho, kuko nanjye ubwo burere mbonezabupfura burandeba,
washyizeho kuvuga ko yatanze ibiyobyabwenge n'ibindi bigiye bitandukanye ibintu narakozeho mu buzima bwanjye mu kanwa ndetse n'indwara zavuzwe nyakuba ndi kuvuga ikijyanye n'izo mboneza bupfura bavuga ariko icyo nshaka kwerekana ahangaha hari abakobwa hari ababyeyi bohereje abana mu irushanwa rya Miss Rwanda bakeneye kumenya ukuri kw'ibyavuye mu iperereza bikreya bwa bubonere mboneza bupfura bavuga mu gihe urubanza rwaba rubereye mu ruhame bakamenya ukuri kw'ibyabaye kurusha uko bagenda batekereza yuko bitewe n'uko batazi ibiri kuvugwa ariko wajyana n'ibyavuzwe mu ibyavuzwe no gushinja cyaha abantu bakagaragaza ko abana b'abakobwa bagiye mu irusanwa rya Miss Rwanda ngo bahohotewe banatangaga ruswa izo mboneza bupfura rero nyakubahwa nasabaga yuko ahubwo byabera mu muhezo kugira ngo babashe kubona ko ibyo bintu koko bitigeze bibaho mu ruhame so nyakubahwa rero nsoza kugira ngo mereze umunyamategeko unyunganira nagira ngo mbabwire yuko uru rubanza niba impamvu batanga zarakemuwe no guha abo batekereza ko bagirwaho ingaruka n'uru rubanza yaba ari ku burere mboneza bupfura ndetse n'umutekano wabo barahawe amakode n'imyirondoro n'imyaka byose ikindi kibazo baba bafite cyaba ari iki murakoze cyane Murakoze monsieur le président kwa muduha ijambo nkuko nunganira yabigaragaje monsieur le président ni musuzuma muri dossier muzasanga muri indictment haragiye hafatwa code zikagenda ziba assimilé ku bantu présumé victime cyangwa se présumé témoin yewe présumé période bitewe n'igihe bavuga ibyaha bishobora kuba byarakozwe uwo nunganira kugeza ubu ngubu aracyari umwere ubushinjacyaha busaba imbere y'urukiko yuko uru rubanza rwaburanishwa mu muhezo nk'uko nunganira Ishimwe Dedone yabisobanuye tujye siko tubibona kubera yuko impamvu yatumye nyine bakoda cyangwa se bashyiraho code ni uko bashakaga nyine kuba byakomeza kubera muri confidentialité ibyo barabikoze ngira ngo jo na procureur ya Sainte yatwohereje na liste y'amakode ayitwohereza kuri email bensista yuko aba ariyo dukoresha ibyo nta kibazo tubifitemo kandi twiteguye kubikurikira gukurikiza ibintu uko bimeze monsieur le président kuba uyu munsi rero ubushinjacyaha bwakongera bukagaruka imbere y'urukiko busaba yuko byakomeza kubera mu muhezo twese ko tubibona kuko ibi turabivuga dushingiye kuki turabivuga dushingiye ku burenganzira wo twunganira afite bwo kubona ubutabera ubutabera buboneye kandi bugendeye ku mahame agenwa n'ubutabera aha wenda twavuga nk'ingingo ya 29 y'itegeko nshinga ivuga umushinga mategeko yavuze mu buryo burambuye uburyo ki umuntu afite uburenganzira ku butabera buboneye burimo impamvu nyinshi aha navuga wenda nko kuburana imbere y'urukiko rufite ububasha iyo uvuze urukiko rufite ububasha ntabwo turimo dukontesta competence ariko harimo ibintu byose harimo audience publique nkuko cyangwa se imanza zibera mu ruhame nkuko biteganywa n'igika cy'ijana 26 y'itegeko ya CPP alinea ya mbere ivuga yuko umushinjamategeko aravuga ngo imanza z'inshinja byaha zigomba gushingira ku mahame y'ingenzi akurikira izo exception uyu munsi bazana imbere y'urukiko basaba yuko tugomba kuburanira ku muhezo twebwe mu by'ukuri nk'ubunganira wo twunganira turasanga mu by'ukuri ari ukwica ibyo hame cyane ko izo precaution barimo bashaka kurengera zafashwe zarafashwe tukumva nta mpamvu uyu munsi ihari nk'uko yabisobanuye yakabaye ituma basaba yuko aburanizwa mu muhezo ikindi kandi monsieur le président wenda tutari no gutindeho kuko ibyinshi uwo nunganira yabivuze amagambo arambuye biramahire ko turi imbere y'urukiko kubera ko tuzi twese ko hari pouvoir eshatu executive legislative na judiciaire ariko ahangaha kubitureba umushingamategeko mu itegeko nshinga yashyizeho amahame ashyiraho n'ingingo kugira ngo habeho mekanisme zituma habaho kurinda uburenganzira n'ubwisanzure bwa buri muntu aha turabivugaho ndadushingiye ku ngingo ya 23 y'itegeko nshinga aho ivuga iti ubutegetsi bw'ubucamanza nibwo murinzi w'uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu iyo nshingano yubahirizwa mu buryo buteganywa n'itegeko n'iri tegeko nshinga n'andi mategeko aha tukabona monsieur le président
turasaba turimo turasaba kuko twege twumva ari ikintu kiri crucial ari ikintu kigo cyagombye kubahirizwa ku bushinga mategeko yagishyizeho yuko ingingo y'ijana 26 igika cya mbere yacyakubahirizwa ya CPP kugira ngo aburanire mu ruhame turumva twabadushoboye jean nka monsieur le président twebwe ni opposition tubona nuko twumwanira bigaragaza murakoze monsieur le président birabi twambuye kwisansura birabi byambuye kuko ngiye ndimondunganirwa ndunganira birabi mwambuye uburenganzira umushinga mategeko yashizeho kuko abushyiraho umushinga mategeko abishyiraho yarazimanzu agomba gushyira audience en public kwari kugira ngo hevite ibyo bintu byose ikindi kandi monsieur le président ndakomeza kubishimangira bakabaye babivuga ushina cyangwa bakabaye bubivuga uyu munsi bubivuga ariko bugaragaza ko atigeze haba kote byabaye kode baduhaye liste turayifite turi tayari no kuba twabyubahiriza twumva impamvu yindi yatangwa kuko nubundi nubwo urubanza rutaracibwa ariko ruzaba public kandi rusazamo izo kode tutararagera naho ngaho izo kode turazubahiriza ariko turasaba yuko uburenganzira bwe bwakubahirizwa akaburanira mu ruhame ntitwumva impamvu bashaka yuko aburanira mu muhezo urakoze perezida w'urukiko ubundi ntabwo ari cyo nshaka kongeraho ahubwo ndagira ngo mu rwego rwo kugira ngo twihutishe nagira ngo mbaze mu kubabaza niba banyuzwe unabambarize niba bifuza ko tuburanira mu muhezo izi kode bagiye gukora izi ko abo bantu ndabazi nabo barabazi n'urukiko muzababona bagiye kuzishyiriraho iki mukaze nyakubahwa perezida ngira ngo icyo tuvuga kuri iki ngiki ntabwo ari byinshi duhereye ku kijyanye na kode kode zahereye mu bushinjacyaha twazishyiriyeho mu bushinjacyaha gusa uyu munsi tugiye kuburanisha dosiye ihera muri RIF kandi aho hose ntabwo nta kode zirimo ni ukuvuga rero ibyo twasabiye umuhezo ntabwo cyakurwaho na kode ikindi bavuze ngo ni ukwica metero yavuze ngo byaba ari ukwica ihame murabizi ko n'ubundi ihame ribaho ariko habaho na exception nk'uko n'ubundi muri iyi ngingo bigaragara ibyo twasobanuye byose cyasobanuwe neza ni ingingo ifite principe ikagira na exception kandi ibyo byose ibirimo birasobanutse ni umutekano w'abatangabuhamya nk'uko ngira ngo ntarinze kongera kubisubiramo kuboneza bukura ibi ngibi n'ubundi twagiye tubivuga guhera aho dosiye yatangiriyeho kubera yuko umushinga amategeko nawe yarabibonaga ko hari igihe bibaho hano harimo abafitime nk'uko byavuzwe hano abatangabuhamya kandi hose kuva muri RIF birimo kandi dosiye yose igomba gukora ku buryo n'uwujya gutanga ibisobanuro abari muri RIF hari n'abaje mu bushinjacyaha ku buryo byose biba bifite aho byahereye ikindi metero yavuzeho kijyanye no kuvuga ngo bibuze ubwisanzure nabyo si byo kubera ko ubwisanzure ntabwo ari ukuvuga yuko kuko bateganije audience publique bateganya n'umuhezo ko nawo ubaho kandi kugira ubwisanzure ni uko umuntu aba afite uburenganzira bwo kuvuga ibisobanuro bye akabisobanura imbere y'urukiko ntabwo kuba ari publique aribyo bigaragaza ubwisanzure tukumva rero twebwe impamvu twashingiyeho dukurikije abavugwa muri iyi dosiye aho bagombaga kugera aho bigarukira mu buryo bwose bwabo dusaba ko ari byiza ko
kwaburanishizwa ahaba iyi dosiye yaburanishizwa mu muhezo kugira ngo n'ubundi icyo cyose bikubiye muri irangiro ya 331 cyubahirwe Je suis le président. Aho bavuga ko ngo byose birazwe ntago tubyemeranya nabo kuko umunyamakuru yivugira ibyo yishakiye ntago ari umunyamategeko biratubona batisakaza kuri za YouTube ntago twe tubifata nk'ukuri kuko n'ibyo abanyamakuru yandikira ntago ari abanyamategeko dosiye y'ukuri dosiye yatangiwe nari gukomerezwa iperereza n'ubushinjacyaha ubu rero tuburana urubanza mu misi nyakwa president nk'uko mugenzi wanjye yabivuze umuntu yisanzura muri dosiye yose iperereza aho ryatangiriye kandi muri ribu nk'uko twavuze ndetse no mu bushinjacyaha hajya hagaragara amazina y'abatangabuhamya ndetse n'abahohotewe wenda haje igitekerezo cy'uko habaho code mu gihe twakoraga indictment kandi indictment ni inyandiko ikubiyemo ikirego iperereza rirangiye ariko iperereza ryose ryakozwe amazina y'abatangabuhamya ndetse n'abafitime agaragara rero umuntu ashobora kwisobanura akavuga ati muri dosiye yari bakavuga izina cyangwa n'ushije cyawe kwa ngombwa kuko tuvuga dosiye yari tukavuga izina kuko muri dosiye yari amazina aragaragara niho dufitiye impungenge nyakubahwa perezida tukifuza ko iburanisha ryabera mu muhezo nk'uko ingingo iteganya dufokasinga cyane kuri ba nyampinga b'u Rwanda barimo muri dosiye kandi nyakubahwa perezida turabizi ko nyampinga umuntu aba nyampinga akiri umukobwa atari umugore ejo n'ejo bundi yashaka ibi bintu byo kuba rero iburanisha ryabera mu ruhame ushobora kumugira ku ingaruka urakoze ndagira ngo ndiyakutunge ku cyo bavuze nyakubahwa perezida w'ishyaka oya ni cyavuguruza cyavuguruza ibyo bavuze nyakubahwa perezida ibyo bavuze ntabwo ndi butinde nyakubahwa perezida w'urukiko ahubwo ndagira ngo ngire icyo mvuga ku byo umushinjacyaha avuze avuze ko code bazitanze mu bushinjacyaha ariko batazitanze muri dosiye ziri kuri RIB nagira ngo nibutse urukiko yuko code zahawe abantu ntabwo zahawe dosiye so bivuga ngo twebwe tuzi aho dukoresha code ndadakoreshwa code murakoze perezida w'urukiko Monsieur le Président, quand il y a un peu de temps, il y a un peu de Monsieur le Président, quand il y a un peu de temps, comment vous attendez, vous pouvez dire, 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 Indictment, niyo yarebye urukiko. Ntabwo ari PV de renseignement yakozwe na RIB yarebye urukiko. Bivuze ngo iki bivuze ngo mu perereza ubushinjacyaha bwagiye bukora kuva dosiye yatangira mu mizi igitangira mumva n'imvano muri ribu iga processing ikageza mu bushinjacyaha bugasuzuma ntekereza ko baremeranya natwe ko uko yatangiye siko bayiregera urukiko bivuga ngo bagiye bakora amaperereza yabo barapresia bigeraho babumva ko hari ibigomba kuregerwa urukiko ari nayo indictment yakoreshejwe keretse niba bavuga ko indictment yaregewe urukiko uyu munsi itari code kuvuga rero ko elements zo muri RIB kubera ko zitari code ariyo mpamvu tugomba kuba twajyamo pardon yego zishobora kuvugwa ariko ziravugwaho muri code kubera ko abari bube buvugweho nabaregewe nibo abo bamushinja abo bashinja uwo twunganira monsieur le président tukumva rero iyo mpamvu bakomeza kwagimenta mu by'ukuri itakagumye nayo guhabwa agaciro ni indictment kandi iri code cyasambere ibyo
Votre ongane est la sable du jambon.